Mbega te Gatesi na Kanyana, nimuze mbatume, muze mbatume kwa nyogokuru, nimwihute. Mbega Nyamanza keza ko mbona wishimye, niki cyabiguteye ngo natwe tugufashe? Erega niko Gucunguza uyu mukino wacu, umuganura wajyaga muri rubanda no mu miryango. Iyo mbona mukina numva nabakinamo. Bana banjye rero, mwiriwe amahoro, muvuye gukina muraje, ariko ndashaka kubatuma, kandi Gatesi nawe Kanyana nimwe bakuru, ngiye kubatuma kwa nyogokuru. Murabona ko umunsi w'umuganura wageze, mujye kubwira nyogokuru ko tuzajya kumusura tugasangira umuganura. Mumushyiriye imyaka, mumusuhuze, kandi mumuririmbire na twa turirimbo twiza, kandi mumuvugire na twa tuvugo, twa turirimbo papa yajyaga abibutsa nyogokuru yakundaga, natwo mutumuririmbire. Aha harimo idegede kandi naryo yararikundaga, nzi ko arikunda. Mugende mumusuhuze rero, kandi mumubwire byose. Dore akazuba keza k'iburasirazuba, karaye karigenda none. Mucunge abana ntibakubagane. Ako karahingutse, umenya kataryama, ntaroro nkabonana, nta butu ntagafite cyangwa se wagiye mu maso. Neza mwana wanjye, bana banjye, mbe bana ba muraho, yo bana banjye, yo muraho ma, mbega bana banjye we, nari mbakumbuye buzukuru banjye, dore wawe ndi mutoya, ayo niko uraho ma, yego uraho, amakuru akagahungu kanjye, cyo gahunguka uraho, papa araho, mama araho, yo abuzukuru banjye, abuzukuru amahoro murukumvanga, bana banjye, buzukuru banjye, ni amahoro. Nyogokuru, tukuzaniye ituro mama yaduhaye. Yabahaye iki se bana banjye, buzukuruza banjye? Ariko mana we, mbega bana yo baruguyemo di, baruguye, wajya ukara agatoki munsi y'urugo kagaca tukaha abana bakarya. Baba we, yo abana banjye baruguyemo, ngaho tuma agasururu hahandi bazane abana bacu agatobe. Nyirakanyana, rebera abuzukuru banje batagenda, ntibagwe mu nzira, bazana agakumbu. Nyogokuru, mama aragusuhuza. Yo ndamukumbuye disi, ko Kigali habatwaye se, zongera kubabona ryari? Twari twaragiye kwiga. Nindabiza amashuri y'i Kigali se kadashira. Nyogokuru, ariko papa we mukecuru we yaritaye, agenda tutamuzi. Narabyumvise agahinda karanyica. Nta kundi nyine nabigenza, none se mwana wanjye nkora iki? Ariko yatwigishije akaririmbo tuzajya tukuririmbira, tukubyinire, ndetse tunakuvugira utuvugo nyogokuru. Yego nyogokuru, katuririmbe. Kabyino kanyogokuru.